kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndashima ko mukiri bazima kandi ko mwaje kubana natwe kuri uyu muyoboro kugira ngo tubashe kuganira muri ya ntumbero nyine ibiganiro ijambo ry'Imana kugira ngo tubashe kugabura umuntu wacu w'imbere akure akomere yirinde. Tubahaye ikaze rero. Uyu munsi nkaba ntari jyenyine ndi kumwe n'abakozi b'Imana iburyo n'ibumoso. Reka bivuge, reka duhere iburyo. Nitwa Gahongayire Françoise. Murakoze, nanjye nitwa Uwera Nadine. Ndumva nshimiye Imana umwanya mwiza yampaye no kuba ndi hano n'ubuntu bw'Imana. Imana itubanishe. Amen. Ndabakiriye mwese. Mama Françoise dusanzwe dukorana. Uyu munsi dufite umushitsi musha Nadine wakoze kwitabira ubutumire bwacu. Nk'uko rero dusanzwe tubana abakunzi ibiganiro byacu, uyu munsi dufite icyiciro cy'ababyeyi cyangwa se beza, wise woman. Uyu munsi twaba twabateguriye teme ivuga ngo urugo uburyo rwubakwa n'ubwenge. Nagira ngo rero dusome. Reka nsabe umushyitsi wacu abanza dusengere mbere yuko dusoma. Dutumire Mwuka Wera. Amen. Reka dusenge. Turagushimira Mana yacu kuri Mana nziza, tugushimira imbabazi zawe, tugushimiye kugira neza. Turagushimira kuko wemeye ko uyu munsi tuba turi hano, ni umugambi wawe, ni umuteguro wawe, uhabwa icyubahiro. Dukishijwe bugufi no guhamagara Mwuka Wera kugira ngo ntaba ari twebwe ahubwo izina ryawe Data aba ariryo rishyirwa hejuru. Turasenze kugira ngo ibivugirwa byose hano Mwami abe ari Mwuka Wera, kuko harimo ababikeneye, abo biri bufashe, abo biri buhezagire. Mana ndakwingiza kugira ngo ubumbura akanwa kacu kavuga iby'ubwenge bwawe Mwana. Uha umugisha buri muntu wese witabiriye hano hantu, kandi ukomeze guha umugisha n'abazumva iki kiganiro kizagira aho kibakura naho kibageza. Mu izina ryawe Data dusenze dushima. Amen. Amen. Reka kizagira aho kibakura, kandi ndabashimira kubona mwitabye n'iteme mwayemeye. Bene Data, ibyo kuvuga ni byinshi, ariko iyo abantu bicaye bavuga Imana bakavuga ngo ni gute dushobora kuba abagore beza bashimisha Imana, nuko namwe mwabihaye agaciro. Reka rero twese tuze gutaha twafashijwe, siko? Turakoze kwita ubutumire bwacu Nadine. Nagira ngo rero dusome mu Migani 24 nkuko ndangije kubabwira. Umutwe w'amagambo turi buganire uravuga uburyo urugo rwubakwa n'ubwenge. Amen. Turaganira tuvuga ese ni ubuhe bwenge turi kuvuga, ese inyuma yo kugira ubwo bwenge bitumarira iki? Yesu ashimwe. Amen. Reka dusome mu Migani 24. Ushobora gusoma nawe cyangwa ukadutega amatwi. Umurongo wa 3 n'uwa 4 aravuga ubwenge nibwo bwubaka urugo, ngo kandi rukomezwa no kujijuka. Kandi umurongo wa 4 kumenya niko kuzuza amazu yo muri rwo. Amen. Mu ibintu byose by'igiciro byinshi n'iby'igikundiro. Yesu ashimwe. Haleluya. Mwari muzi yuko hari igihe tujya kubaka amago cyangwa se ayo twashoboye kubona, kuko turimo kubwira n'abatarubaka, tukagenda tuzinga urugo rwubakwa wenda n'amashure, ibyo twabonye abandi aho twagiye tuba, cyangwa se ibyo twumvishe. Ariko uyu munsi tubwiwe ngo nibwo ubwenge nibwo bwubaka urugo. Andi magambo akomeye numvishe ngo kujijuka no kumenya ngo nibyo biza bigakombayininga no bikazana ngo iby'igikundiro byose. Akenshi rero igihe duhaguruka tutanazi n'ibyo bintu bitatu, ndagira ngo mufashe. Ese ubwenge ni iki? Se kujijuka ni kugira ngo dufashe umuntu agenda atazi ko kubaka urugo atari ibintu bijyanye n'ibya kwa gushuha. Mu Kinyarwanda kiza babyita ngo iki? Gushuha ya love y'abantu bakimenyana. Si ibyo gusa, harimo n'ibindi byinshi. Harimo kumenya ubwenge. Ndagira ngo mufashe kugira ngo dusobanurire abantu ubwo bwenge ni iki. Ese biguma ari bijyanye n'ibitogose bimera gute? Turimo kuganira kuri wise woman. Amen. Murakoze. Icyo numva navuga ubwenge, impamvu Bibiliya ikomoza ivuga ngo ni ubwenge, nuko mu by'ukuri twasanze urugo rurihariye, nta rugo rusa n'urundi. Uyu munsi rero biragoye cyane kumva hari inama wagiriwe z'umuntu runaka afite urugo rwe rwagenze gutya na gutya, aho kugira ngo ukoreshe bwa bwenge Imana irimo kudusaba, ugasanga ukopiye ibyo aho wahasanze ukabizana muri urwo rugo rwawe, utabanje kumenya ese uyu muntu nshakanye nawe ateye ate, agenza ate, akunda iki, ashaka iki.
ni igiki antegerejemo, ese ajya kunshima no kuntoranya mu bakobwa benshi bari bahari, ni igiki yakurikiye. Ahangaha rero Bibiliya ikavuga ati bisaba ubwenge ukagenzura, ukabanza ukimenya, ukamenya ati uyu mugabo kuki yampisemo mu bakobwa benshi. Ubwo rero ibyo byose iyo ukomeje kubiteranyiriza hamwe no kumva ko utagiye kwigana ibya hamwe ubizana iwawe, icyo nicyo numva Bibiliya irimo kutubwira ko ni ubwenge. Ni ubwenge utabwiwe na kanaka, yego urabareberaho ukareba igihari, ariko ugafata n'umwanya wo kumenya ibyo mu rugo rwawe uko biteye. Ngewe nuko numva ubwenge nabuvugaho. Francoise icyo wakongeraho, ubwenge ni iki kuri buriya bwenge butuma twubaka? Hano ijambo ritangirira ryatubwiye ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo. Umugore w'ubwenge navuga ngo mbere ya byose agomba kubanza kumenya uwo bagiye gushakana, icyo akunda, icyo yanga, ikimushimisha, ikimubabaza, mbere ya byose. Kuko niba nshatse guterura nk'ibyo batubwiye, ibyo nabonye ahandi nkabizana iwanjye, ntabwo bizacamo. Ariko umugore w'ubwenge kugira ngo rwa rugo mbashe kurwubaka, no kubanza kwanza nkamenya uwo tugiye gushakana, ibyo akunda, mbese nkagerageza gushaka kubimenya, ibyo akunda, ibyo yanga, mbese uko ateye. Ibyo bizamfasha kumenya icyo gukora no kumenya uburyo mbyifatamo muri buri kintu cyose mpuye nacyo. Dusomye muri Zaburi 111 umurongo wa 10 ngire icyo mvuga ku bwenge, haravuga ngo kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge. Yesu ashimwe. Ngo abakora ibyo bafite ubwenge nyakuri, ishimwe rye rihoraho iteka ryose. Ni ukuvuga ngo kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge. Ariko nk'uko mubivuze, hari igihe tugenda dufite ubundi bwenge butejejwe, ubwenge bw'ibintu twagiye twumva, ubwenge bw'amashuri twize, ubwenge bw'ubumenyi twakuye ahantu. Hari n'abantu bashobora gufata ibitabo akiga kabisa, akavuga tugiye kubaka urugo, agakoresha ubwenge bwe. Ariko biratubwiye ngo kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ibintu byose. Mbere yo kujya kuba umugore, naho umukobwa urimo kudukurikira, nagira nkubwire ko ushake ubwenge witwa Imana. Imana niyo yubaka urugo, niyo base. Amen. Yesu yaravuze ngo nta muntu ashaka kubaka urugo ngo arwubakire ku musenyi, imvura ije, imiyaga ikaza, iyo nzu irasenyuka. Ariko foundation yawe ari ubwenge bwitwa Imana. Haleluya. Ngo itangiro ry'ubwenge no kumenya Uwiteka, kandi kumenya Imana niko kujijuka. Niko Yobu yavuze 28:28. Rero dukwiriye guhaguruka mu bwenge. Turimo turabwira rero nk'umuntu afata Imana akayishyira ku ruhande, akavuga ngo narize, mfite ababyeyi batakomanagaho, akavuga ngo ngiye kubaka urugo. Uwo muntu hari challenge ashobora guhura nazo. Niyo mpamvu ugomba gushira Imana imbere, ukavuga uti Imana ndakwemereye, abari wumva imbere. Experience narayibonye, pastor yarigishije, ababyeyi bandeze neza, ariko ndashaka ubwenge bwejejwe. Hari ahantu muri Yakobo bavuga ngo ubwenge bwanduye n'ubwenge bwejejwe. Rero iyo uhagurukanye Imana byose bifira mu nteruro. Iyo ufite Imana ugira igaruriro. Amen. Ugira igaruriro. Imana rero kakwigisha iki, aribyo tugiye kuganiraho niba nta kintu mushaka kongera ku bwenge. Ariko Bibiliya tubwiye ngo noneho ngo ubwo bwenge bugakomezwa no kujijuka no kumenya. Yesu ashimwe. Iyo wajyanye n'Imana, ese ni ngombwa kujijuka cyangwa ugenda muri haleluya ukagumutendereza amanwa nijoro? Yesu ashimwe. Amen. Kujijuka birakenewe bene nda. Birakenewe. Mwitubwire wenyine ukuntu we byagenze bitegereje ufite byinshi navuga. Icyo gihe nakwita kujijuka. Kujijuka iteka nukumva yuko hari ikintu utazi ukeneye kumenya. Impamvu mbyita gutya nuko mu by'ukuri mu rugo harimo ibintu byinshi. Urashobora kwisanga uri mutoya, urashobora kwisanga ibyo bakubwiye bihabanye n'ibyo wahasanze. Ariko iteka iyo ushaka gukomeza umenya, niko kwa kujijuka. Iyo kujijuka twita hano kujijuka ikintu utazi urabaza. Tujya tubona abantu bakomeza wikomeza udashaka kubaza, ugenda wiyobora ahantu, ariko nta muntu ushobora kuguseka ngo wamubajije. Urimo kubaza direction z'ahantu ugiye. Mu yandi magambo, kujijuka ni ukumenya ko hari ibintu utazi, ugashaka aho ubikura. Muri uko rero gushaka aho ubikura, kuko turi mu kiganiro cy'abakristo, abantu bamenye Imana,
uyu munsi ntabwo nashaka kujijuka ngo njye kugushakira ku mugore udasenga cyangwa se mu tubari cyangwa se abantu bafite ingo ubona ko atari zo wareberaho. Muri uku kujijuka rero tunakangurira abantu, ni byiza yuko ureba abantu hari icyo bagusumbijeho, ureba abantu bashoboye ibintu utabashije gushobora, ureba abantu bagiye bahura na challenge n'ibintu bibakomere ariko ukabona babivuyemo neza, ukagerageza kubabaza, ukagerageza kumva no kumenya uko babigenje. Yewe mbyita ko ari ukujijuka. Niyo mpamvu akenshi usanga tujya mu biterane wenda ku bantu basenga bakabigisha kuri teme runaka, bakabafata ugasanga hari ibiterane by'abamama, ariko akenshi ugasanga barabizana kugira ngo wa muntu niba hari ikintu atazi akimenyere hahandi. Bwa bwenge bwawe nanone ukomeza ubwankadra cyangwa se ubucungira ahantu n'ubundi utumbereye cyangwa uzi. Bwa bwenge bwawe ntabwo wabutwara kurebera wenda umudamu wubatse urugo rwe nabi ararusenya cyangwa se wagize abana bamunaniye kurera. No, iteka uhora ushaka kumenyera hahandi byagenze neza. So kwa kujijuka rero ni kwa kundi umenya ngo hari ikintu ntazi, nyamara kanaka mbona bigenza neza, uwamwegera nkamubaza. Ukagenda ujijuka unashaka no kumenya waguka. Numva ari uko ngewe nabyumva ko kujijuka no kugerageza ukamenya kwanza icyo utazi, ukamenya naho ukibariza. Ndumva abisobanuye neza. Abantu bakunze kuvuga ngo umuntu w'injiji cyangwa se aragatema abantu bakoresha ngo winjiji yize. Ugasanga umuntu yize amashuri menshi, afite za masters za doctor, ariko mu by'urugo ugasanga ni injiji kubera imyitwarire cyangwa se uburyo yifata mu bintu. Rero nk'uko twabibonye, mu kumenya Imana no kumenya ijambo ryayo nibyo bitujijura. Do kumenya icyo Imana ishaka mu gihe runaka. Byahise binyibutsa, twavuze ubwenge cyane, bihita binyibutsa umuntu Imana yabajije Salomo. Imana yashizwe ku butegetsi agiye kuyobora ubwoko bw'Imana, ariko ikintu Imana yamubajije, amubaza ngo ni iki wifuza ko ngukorera. Yasabye ikintu cyiza, yararebye asanga muri uko kuyobora abantu nta kindi akeneye gikomeye usibye ubwenge. Natwe rero mu rugo, iyo tugiye mu rugo tuba tugiye kuyobora abantu barurimo. Tuzahura n'abantu batandukanye, hari abo tuzarusangamo wenda cyangwa se no mu miryango tugiye gushakamo. Rero iyo tudasabye Imana ubwo bwenge bizadupfana. No kuvuga ngo tugomba gushaka uburyo tujijuka mu kugisha inama abandi, yewe no mu gusoma ibijyanye n'urugo. Abantu benshi ikibabaje muri kino gihe, abantu baragenda bakiga, bahora biga, bahora bijijura, bahora bari mu makosa atandukanye hirya no hino, ariko niba kibafata umwanya wo kwiga ku by'urugo, kandi ari cyo kintu cy'ingenzi cya mbere. Ugasanga abantu ntabwo, iyo havuzwe wenda inyigisho z'abashakanye, ugasanga ntacyo bimubwiye, ntabwo abyitayeho. Nyamara aho niho dukura kujijuka, tukumva inama z'abandi bikadufasha. Yego, ngendeye kuri ibyo uvuze ku ngero ko turimo turavuga dushaka kuzana solution ku bantu badukurikirana. Ifopa ko dufata icapu cy'umuntu wagezeyo, ugomba kugenda n'amaesheke y'abantu, abantu batsinzwe na dini. Simbaga gusa babigenje neza. Ushobora kwibaza ni iki cyatumye bari abantu bitagenda neza. Ukuvuga muri uko kwijijura, ugomba kuvuga ukijijura physiquement, moralement, spirituellement. N'uwo muntu uvuga uti je biracyameze neza, sinjya kumva bari abanyabibazo. Ugomba kuvuga uti reka njye muri aya matera, niba barimo baravuga ngo ni ibintu bisaba imbaraga z'Imana, ngomba kujya gusenga numva uko abandi babigenje. Kuko biratubwira ngo bamunishishije ijambo ryo guhamya kwabo. Kenshi ari igihe ugenda ukiri innocent, ibintu bikaba ukajya ngo kubera n'abanyabibazo, ariko rufite uko wumvishe ko bafite ibibazo bituma ubona ko ari zahabu. Ukavuga uti uzibona agira ubuntu, cyangwa se ukumva ibyanjye biracyoroshe buriya. Noneho bikwijijura harimo kumenya ibyo umuntu wawe akunda, sibyo? Kuko ushobora kwijijana n'ukamurenga, ugahora uri inkumi kandi warashaka umudamu yicara aho ngaho.
ukavuga ndijijuye muri iyi minsi ukajya mu bindi bintu mu birori za anniversaire kandi umugabo arashaka ko ujijuka wiga guteka urugero wiga uburyo badekora twijijure rero kugira ngo twubake ingo zacu akenshi ingo zishobora gusenyuka kubera umuntu wawe utamumenye muzi ko akunda guteka ibintu byose bisigaye biri kuri YouTube uragenda ukareba recette ugateka uburyo ufite simvuze ngo twisumbukuruza ariko kwijijura harimo kugira guhuguka mu mutwe ukemera umwanya ukavuga uti none mbaye mudamu kuko hari itandukaniro ry'umugore n'umukobwa sibyo tukomereka ture kuvuga gusa abagore n'abagabo hari umugabo agenda agashaka gukomeza kuma muri bya bigari yumva ari umusore ariko Imana iduhamagarira kugira ngo ingo zacu zubake ariyo teme turiho nuko tugira ubwenge bwitwa Imana tukijijura tukagerekaho kumenya uko PhD dufite hari ahantu idakora hari ahantu urugo nyine nasanze ari ahantu twigira kandi tunakurira rero igihe udafite wijijure umuntu ashobora kumara akagenda n'imoto ngo nuko umugabo yagiye ako kantu mukavuga kandi imodoka iparitse yanze kwijijura hakiri kare ngo ategereje imodoka tumenye no kumenya no kujijuka mwewe mushaka kuba mudushika Inyarwanda mushaka kongeraho gato yako kumenya none tukajya kuri party yo kuvuga ingaruka zo kubufite izongera 3 cyangwa se izo mfatire 3 kumenya bitandukanye n'ibindi Françoise buriya nshaka kuvuga ngo namenye ko Françoise akunda koka urumva biba bitandukanye n'igihe ntakumenya so you have to know your partner sibyo kugira ngo urugo rubashe kuba nimuvuge okay kwigira kubagize sheke n'ubwenge no kumenya icyo gihe nakumva navuga kumenya iteka ntabwo umuntu ashobora kuvuga ngo arashaka kumenya atazi ko nta kintu azi uravuga uti wenda dufate urugero kuko turi kuri teme y'abashakanye n'uburyo ingo zagenda neza uyu munsi ntabwo nshobora kubyuka ngo mvuge ngo ndashaka kumenya umugabo wanjye ntabanje muri gihe kumenya yuko ntamuzi ikintu cya mbere rero kuri gihe numva ari ubushake bwo kugira ngo habeho niyo innovation nuko ugomba kumenya ngo hari ibintu ntazi guteka hari ibintu bingora ariko muri uko kumenya ko bikugora nuko mu by'ukuri ushaka kubikora neza si uko udashaka kubikora kuko hari ibintu bitunanira atari kubera ko udashaka kubikora iteka ukumva ko iyo ugiye kubikora ubikora nabi ariko noneho iyo hajemo kumenya ni ukuvuga ngo noneho ndashaka gukora innovation cyangwa se kugira ibindi bintu mpindura ibyo rero bikagutera kumenya tubigaruye rero mu rugo no mu buzima busanzwe urabanza ukamenya ngo umugabo wanjye akunda iki mu by'ukuri hari gashobora kuba ari no kugusaba akantu koroshye ariko kutabihaye agaciro neza ntubiha agaciro kandi nawe bikaba byamubabaza ibyo bikaba ari akantu gashobora kwangiza urugo rwanyu cyangwa kakazana umwuka mubi so icyo tuvuga ahangaha kumenya urabanza umenye ngo uyu mugabo wanjye akunda iki cyangwa se arashaka iki ariko byose bikajyana nuko uwo munsi wabyutse wumva hari ikintu gishasha ushaka kurema mu rugo rwawe noneho ugatangira rero ushakisha ariko rero ugenda umenya ariko ukamenya kuko hari ikintu uzi ko utaruzi nibyo utanze urugero ati uyu munsi ntabwo ushobora kumenya ngo akunda koka mbanza nkamenya ntese akunda iki ariko umva ko wibajije ngo ese akunda iki byose urabona ko birashakana birimo na bwa bwenge twahoze tuvuga bijyanye n'ibintu udashobora gutandukanya ubwenge kujijuka no kumenya byose harimo ikintu cyo kudiscoveringa ikintu gishasha muri make ukanamenya ari byo twavuze kujijuka ukamenya ko utabizi ukajya kubaza aho ya capati nk'uko tubona muri YouTube ugashaka uburyo wabireba kandi ukabikora until cya kintu gikoze neza so muri uko kumenya ndumva ari ukubanza ukamenya yuko ukeneye ibintu kubishyira mu buryo cyangwa kubikora neza bikagutera noneho gukora ubushakashatsi bwawe ugenda udiscoveringa iki ari nako ukora ubushakashatsi kuwo mwashakanye ari nako ugenda umenya ibyo akunda n'ibyo adashaka ari nabyo bije bavuze ati nanone ntumurenge ntumurenge muri uko kumurenga niko akunda uvuga ati ariko wowe wavuye Nyakivara ibi bintu ukwiye kubyumva neza ntabwo ari ikibazo cyaho umuntu yavuye ahubwo ni ikibazo cyo kumenya uyu muntu tubana arashaka iki kandi ugasanga ntabwo gikomeye so ni byiza yuko muri uko kumenya mugenda mujyana kuri level imwe kugira ngo hatabaho cya kintu cya complex no gushaka kumenya ibitahari Yesu aduhumurije amen yagenemezanya namwe cyane 100%. Urabona ugenda uri umuntu
wuzuye ibintu byawe nawe akaza ari we noneho kwagucanga niho handi uvuga uti namenye neza ko ndi umunyantege wowe kumenya simaka kumenya ngo ibintu byiza hari n'igihe wimenya uri ukavuga bwa bundi sinari nzi kwihangana urugero uti bwa bundi kuko hari igihe ugenda ugasanga hari inyigisho zimwe malheureusement zimbabaza usanga ziri mu nzu y'Imana ugasanga umugore niwe barimo kwigisha cyane ukagira ngo we ntagira ibimubabaza n'ibyo ashoboye cyangwa se ibyo adashoboye so dukeneye rero twese balance uko tuvuga suko dushaka kubwira umugore ngo wumve ko ari ibyo ariko nawe afite uburyo Imana imusura rero tugumye kuri uruhande n'ukuri hari byinshi twenda twikoreye Françoise ariko nidushira Imana imbere tugashira kujijuka ukavuga uti giye noneho umenye neza ko ikintu gikenewe ukakiga ukajijuka ukagira ibyo uheba ukagira ibindi wakira sibyo noneho kugira ngo ya balances hakajyamo n'ibidusomye ara ijambo ryo rinkanga kandi riri mu muco wacu malheureusement usanga biri mu bintu tubamwo usomye muri Timotheo wa 2 Timotheo wa mbere igice cya 4 umurongo wa 7 aravuga ngo Françoise nihi wahadusomye urafite reka mpasomere nashize ngo ariko imigani itari y'Imana n'iy'abakecuru ntukayemere ahubwo witoze kubaha Imana. Amen. Urabona iyo wubasha Imana hari ibintu biba bitagikora bya Nyakivara bya Bujumbura na hehe kuko Imana irazika kubwira oya gabanya amahane oya ahubwo igakuvuga gahoro witonze urabona ariko byose bivana n'aba bantu babiri bahaye kibanza Imana ntabwo ari ikibazo cyo guhera muri love noneho najya mu kazi nabona wa mwanya wa SMS no kuguhamagara uzahita uvuga ngo urugo rwasenyuje niyo mpamvu biri tubwira ngo n'ubwenge rubikora witubwira ubwenge ukavuga ibihe byarahindutse n'umugabo akavuga ati madamu none asigaye yonsa ntagifite umwanya wo kuguma ameze kwa kundi urugero nawe ukagenda wiga gutyo uvuga ngo igikenewe ni igiki ntabwo hari abantu baba déçus twese iyo etape nose ko twagiye twicamo ukabona hatangiye kuba impinduka ariko utagize bwa bwenge ngo ubwire knowledge yo kuvuga ibihe byarahindutse suko wa muntu anyanga suko mwanga ahubwo nabaye busy na baby urugero rero dukeneye kumenya Imana rero akwigisha kubwira reka imigani y'abakecuru rero dusomye hari igihe tugenda akatubwira ngo niko zubakwa imigani y'abakecuru murayizi cyangwa n'igihe nyine wayigira ibintu wagiye uhamasa wagiye toratora bishobora kwica rero niyo mpamvu Paul yandikiye Timotheo uburyo byihorera umugabo n'umwana wundi ibyo byose imigani bagenda uzi kujye gusa umwana wundi no kuvuga ngo n'umuntu nyine ashaka kugukora ikintu ukumirwa rero hari ugenda nyine yarabwiwe ngo n'umwana wundi ugasanga rero hari ibintu bimwe na bimwe yibitseho yaba no mu butunzi no mu buryo mujera amafaranga agahora afite utuntu twe two ku ruhande kuko avuga ati n'umwana wundi nyine ariko iyo tugiye wa mugani nk'uko ijambo ritubwiye ngo ahubwo twitoze kubaha Imana mu by'ukuri nta gitabo nabonye gifite ubutunzi kurenza Bibiliya harimo byose harimo imibanire myiza harimo uburyo ubana n'abantu harimo ibintu byose rero iyo twashatse kumenya nk'uko twabivuze hano mu ijambo harimo icyo twifuza cyose tuziga byinshi cyane muka wera utuntu twinshi yagendaga nyigisha gusasa neza kuko hari igihe uzuba kuri kure aba bantu bawe cyane twese rero dukeneye gushira Imana imbere kandi tukareka ibishaje tukareka ibyo twumvise abandi tukaba turi kuri terrain nsha twiteguye kwakira no kurekura kandi akandi kantu nakongeraho mu kujijuka donc kujijuka iyo umuntu ashaka kuva mu bujiji hariyo n'umuntu hano uyu munsi abantu baba bafite za masters ariko bahora bafite uduformation bahora bakora kubera ko barashaka kuba updated cyangwa se kuba ajour bamenye kuko ibihe bigenda bihinduka bamenye kwiyadapta n'ibyo bihe rero natwe no mu rugo niko bimeze kwijijura cyangwa se kuva mu bujiji no kumenya ibihe aho bigeze cyangwa se tuvuge uyu munsi niba twatangiye turi babiri ejo hajemwe abana ejo n'imyaka nayo hari ukuntu igenda iduhindura cyangwa se yahindura umugabo cyangwa se yahindura umugore no tukamenya kwiyadapta na situation zose uko aho zigeze no singere mu rugo nicare mvuge nti nagezeyo kuko pe iyo tukiri abakobwa tujya ku mavi tugasenga dusaba Imana iduhe
urugo. Yeah. Rero hari abageramo ewana bakarambya akaba akumva yagezeyo ibyo yasabye Imana yarabibonye, ariko no muri rwa rugo n'urugendo ni ishuri ritarangira kugeza tuvuyemo. Bisaba duhore twijijura tumenye ese basi unamenye uti nakahe kantu gashya nakora, unashakishe n'akantu gashya. Yeah. Umuntu yinjire asange wawe ibintu byahindutse, asange mu cyumba hari ikintu kidasanzwe nakoze. Mbese tugerageze gushaka n'ibintu bishyashya kugira ngo hazemo ikintu gishya mu rugo, ntibibe bya bindi bimenyerewe buri munsi. Njye narikanze igihe namenye ko ari ubwenge atari love zimwe za gift na perfume za buri na flowers. Ni ubwenge ibyo bibaho, kandi nabyo biri mu kwijujura, harimo no guhora ubizana bigarura. Tudatinze aho hantu rero hari ahantu arangirije avuga ngo mu bintu byose by'igiciro byinshi n'iby'igikundiro bihita byuzura muri urwo rugo. Njye hari change nagiye mbona, ibintu bikaza kubera ko Imana mwayumviye. Iyo wayumviye guca inzira ikabigisha aho mujya gushaka ya mafaranga bya bindi, kubera ko wijijuye. Ntushobora kuba urinjije, Imana ikaguha flat screen utazi kwikoresha, cyangwa usaba Imana ngo ngo hariya muri rugo nabonye amakompiyuta ngo nimuyazane, bayazana utarabyize bikagenda gute. Ni ukuvuga ngo ukeneye ya knowledge igeretseho no gushyira Imana imbere ikabagura. None ngewe icyo numvisha hano ni ukwaguka. Njye nagiye mbona Imana itwagura urwo rwanjye, sinzi nkaho umwenda mushobora gutemanya. Njye nabonye ibyaguka n'ukuri iyo wayumviriza n'umugisha. Njye numva rero twavuga kuri ibi by'igiciro. Hari icyo wabonye na Imana yabagiriye neza. Imana yatugiriye neza. Amen. Amen. Ibintu Imana ikora ni ibintu bitangaje, ko ni ukuva mu bwiza ujya mu bundi. Mu by'ukuri iyo washyize Imana imbere ntabwo ibintu biguma nk'uko byari bimeze. Oya, kandi ikintu namaze kubona namenye neza, ntabwo Imana irambirwa kutugirira neza. Urashobora kuvuga ati yo Mana noneho iki wakoze, ni ukuri urakoze, nta n'ibindi nzagusaba. Bwacya ikakugirira ayandi masiripurize, bitewe no gukomeza ushyira Imana imbere. Iteka iyo twashyize Imana imbere mu buzima bwacu, tukamenya ko tutishingikirije amashuri, ubuhanga, ubumenyi, connection. Nasanze connection ya mbere ari ijuru, niyo igukonekita n'abandi bose bikava. So mukuri twagiye tubona Imana itwagura. Dutangira dufite umwana umwe, dutangira ntawe uhari, umwana umwe araza, uwa kabiri araza, uwa gatatu araza. Maje kubyara abahungu batatu, ndavuga nti ariko Mana, ijambo ryawe ko rivuga ngo uzaduha abahungu n'akobwa, ni kobwa ari ndabyibwira muri jyewe. Mfata igihe njya gusenga, ariko ngendeye muri kwa kundi uvuga ati usaba Imana icyo ushaka cyose uzakibona. Ndavuga nti ariko uwatesitinga rino jambo ry'Imana, atari kubera ko nshidikanyije, ariko kuko numva ari right zanjye, numva mbikeneye. Ni ukuri njya gusenga Imana, icyo kintu yarakidukoreye. Rero kubera umugabo ari umudokiteri, bakajya bavuga ati mwagenje sinzi ukuntu babigenza, ngo mwabigenje muti ntibumve ko ari Imana, ariko giye nkashima Imana mu mutima kuko nzi ko byavuye ku Mana. Wenda aho ngaho ni ku bana mvuze. Ntabwo nshatse kuvuga ngo ibyo Imana itanga wenda n'abana gusa, kuko mu bo turi kubwira turi no kubwira abantu bashobora kuba nabo bagitegereje ku Mana yuko abo bana yabazana. Ariko ndahamanya nawe ntashidikanya yuko mu mutima wawe nk'umugenzi usenga cyangwa umubyeyi usenga wiyeguriye Imana, washize ubuzima bwawe imbere y'Imana cyangwa urugo rwawe imbere y'Imana, ndazi neza ntashidikanya yuko hari ikintu Imana yagukoreye uyu munsi uvuga uti ahangaha Imana itahaba. Wenda jyewe mbereye ku mwana kuko ako numva ari agatende Imana yankoreye, kuko impamvu mbyita gutyo nta kintu kidasanzwe kiri muretse kwizera Imana. Kuko nta mafaranga nari mfite ahagije ngo nagenda ngo kwa muganga mu mpere uyu mukobwa cyangwa isiki, ariko ndizera ntashidikanya ko napfukamye imbere y'Imana, mbiha agaciro, ndabisengera. Imana irangije irabyumvira bikora. Uyu munsi rero dufatanyije nawe aho uri hose, ushobora kuba hari ikintu uzi neza umutima wawe udashidikanya ko iki kintu nagisabye Imana none yaragikoze mu bintu bitandukanye by'ubu buzima bwa buri munsi. So mu by'ukuri dufite byinshi twashimiye Imana, ariko icyo gihe nagifashe nk'ikintu gitangaje, ariyo ya Mana papa dusaba ibyo dushaka byose. Mwibaza ko no mu mago yacu hari byaducanze, ari byo tutahabwa n'abagabo cyangwa se ngo tubihabwe
n'imiryango yacu. yego Wa mugore wabyutse agapfukama akamenya ko urugo rwe rutangirira ku Mana, akayisaba icyo ashaka cyose Imana ishobora kukimuha. Mu by'ukuri ndumva Imana yatubereye Imana muri ubwo buryo. niyo kwizera Niyo kwizerwa cyane. biba bivuga ngo iby'igiciro biraza biraza. rero nibuka ko twari tumeze nk'abana ariko dufite ishaka ryo gukora, ishaka ryo gukora ukaribona mu mugabo wawe, ukaribona mu mugore wawe, Imana ihita yuzuza na biriya bindi byose. Nyuma y'imyaka ukavuga uti Imana ibyo nagusabye none warabirengeje, wampaye ibiruta ibyo nagusabye. Usibye urubyaro, Imana ishobora no kuguha amahoro, ikaguha n'ubutunzi. Nabonye Imana ishobora kubikora nubwo atari byo twakwirata, ariko twavuze mu Imana mbere, kuko mushobora kuba mu nzu irimo uturyo dukaka ariko irimo amahoro, niko Bibiliya itubwira, nko kugira ngo ugire yuzuye irimo intonganya, ibibazo udasinziriye, ariko icyangombwa ni Imana. Ibyo by'igiciro rero ngiye numva Imana ni ngombwa idukore, ko ni papa nk'uko Nadine bivuze. Rero nimutegereze Imana itwubakira ubwenge, sibyo Françoise aricyo bavuga ku by'igiciro, nawe warabibonye. Ngiye mbona twaragize iterambere rwose. Iyi verse iratubwiye ngo ku murongo wa 4 ngo kumenya niko kuzuza amazu yo muri rwo ibintu mbese byose by'igiciro cyinshi n'iby'igikundiro. Iyo dufite ubwenge tukagira no kujijuka haza kumenya, ariko uko iminsi igenda no kuri iby'igiciro byinshi biraza. Ariko nk'uko twabivuze, ntabwo urugo, iyo umuntu ari uruhande rumwe ruhora rukora imbaraga akagerageza gushakisha ubwo bwenge, akagerageza kwijijura, mbese agashaka kwiga no kumenya ibikwiriye, undi atari ko bimeze, usanga bivunanye, biravunana, umwe hari ahantu agera akananirwa. Ariko iyo mwembi muzamurana mukagira, iyo mwabaye mwese abanyabwenge, nkaba umugore w'ubwenge n'umugabo. Ubushize hari twize ku mugabo yitwa Nabali, yari nta bwenge yagiraga. Bibiliya yatweretse ko yari umugabo ngo w'umupfapfa uraho. Rero bivuze ko niba umugore yagerageje gushakisha ubwo bwenge agahura n'umugabo w'umupfapfa, biramugora, bikamusaba imbaraga nyinshi, ugasanga bya bintu by'igiciro n'iby'igikundiro sometimes ntibirimo kuza. Ariko iyo mwembi mugerageje gushakisha, mukajijuka, mukamenya ko mugomba mwese gukora, mbese gushyiramo imbaraga mu gushakisha ubwenge, haza iby'igikundiro. Iby'igikundiro si ibifatika gusa, haza ibintu bitandukanye. Hariho abantu bafite ibifatika byinshi ariko nta Mana, nta mahoro, nta munezero. Rero iby'igikundiro bishobora kuza, Imana ishobora kubuzuza ya mahoro, ugasanga ni urugo rutembamo amahoro, ugasanga ni urugo rutembamo umunezero, aho bya bintu bitari, ariko ya mahoro n'umunezero bikagwira kubera ko harimo urugo rw'abantu b'abanyabwenge. Apana abanyabwenge b'ishuri, ariko abanyabwenge bazi ko urugo baruhawe n'Imana bagomba kurufata neza. Iyo ugiye muri Edeni, uburyo Imana yabashize muri Edeni, irangije irababwira ngo bayihingire. Ni ukuvuga ngo hari ahantu Imana igutereka, Imana iguhaye urugo, ariko uruhare rusigaye ni urwawe, kuruhingira, gushakisha, kugira icyo nakora kugira ngo iby'igikundiro byose bize n'iby'igiciro. Muzi impamvu mbibabwiye ni uko muri iki gihe abantu basigaye bareba iby'igikundiro n'iby'igiciro mbere, akareba ibiri hanze, akavuga uriya muntu ndabona afite imodoka, ndabona yarize cyane uriya mukobwa, akagenda areba iby'igikundiro, ukareba uburanga bwo hanze, ukareba wenda umuryango yashatsemo. Niyo mpamvu objectif yacu ni ukugira ngo dufashe n'umuntu ugiye kujyayo. Rero iby'igikundiro byaba byiza bizanye n'Imana, umuntu afite navuga urufatiro ku Mana. Hanyuma iby'igikundiro ni kashi, kuko Imana yacu yuzuza igikombe cyacu. Kuko byari biri muri ibi byanditswe, si uko twashyitse kubwira abantu ibintu cyane, ariko nanone nibyo bituma abantu bagwa, nibyo bituma abantu basubira inyuma, nibyo bituma ingo muri iyi minsi zirimo gusenyuka. Rero dukwiriye gutegereza igihe cy'Imana, kubera ubwenge yaduhaye, ikatwigisha aho dukura zahabu, aho tujya guhinga. Kandi iyo tuvuga gushyigikira si mpaka akazi,
umugore ashobora kuba ari afite ibitekerezo byiza akagushigikira sibyo cyangwa umugabo akaba ari umuntu akora wenyine ntiyumva umugore ibyo byose dukeneye ubwuzuzanye Imana ikazana iby'igikundiro ko mu Filipi kandi haratubwira ngo iby'igikundiro ibyiza byo twakwifuza byose turabyemerewe rero Imana ntiyaduhamagariye kugira ingo zibishe cyangwa zibabaye zibora zirarikira ahandi yego tuzashima ibyo dufite ariko ni kashe nanone kubona iby'igikundiro ibyiza kandi turabyemerewe turashima Imana ariko yagiye idukuza kandi aho tugiye niho heza cyane kuruta ahandi nibyo tukwifurije urimo kutureba turizera ko twafashije umumama hano cyangwa umukobwa cyangwa umusore wifuza kurushinga rero ubwenge nibwo bwubaka urugo ariko ubwenge bw'Imana atari imigani nibyo twumvishe nagira ngo rero dusenge nagira ngo dusengere hamwe kandi turasaba umugisha ubuhinga bw'ibyuma thank you so much naho twicaye hatatswe na mikago turabashiraho nimero n'umushaka imitako tuzagenda tuyibereka Imana ibaho umugisha reka dusenge hamwe dufatanye turagushimiye Mana ko ari wowe ubwenge bwa mbere twamenye iyo utaza kubaho tuba tumeze nk'abandi bagore bose tuba dukoresha ubwenge bwacu cyangwa imigani twabwiwe uyu mwanya twicaye hano tuganira tunibwira mwami wakuze kuduhuza uyu munsi wari uwuzi none ndagushimira umwanya tumaze w'igiciro ku buzima bwacu twongeye kwibuka abo turi bo Mana twongeye kwibuka icyo wakoze twongeye kwibuka ko ari wowe ubwenge dufite no kumenya nuko mwami ntabwo twibwiraga gusa twabwiraga n'abadukurikiye reka mwami ufashe uyu mukobwa afite kuzazanirwa afite gukekeranya n'uyu musore bavuga ngo ibisi ndabyuzuza bagatinya reka ubayobore kugira ngo bahitemo neza reka ubigishe ubwenge bwo gutahura ufite ubwenge butanduye kugira ngo uzabahe kubalansinga nk'ukuntu twabivuze emotionnellement physiquement moralement kubw'icyubahiro cyawe mwami reka utubere ijambo rizima ijambo rizana iby'igikundiro n'iby'ubwiza ijambo riduha ubwenge rikatuyobora aho dukwiriye kujya gucukura amariba ijambo ritwigisha kugira ngo tubashe kujisha amahema kugira ngo mwami ingo zacu zituzuramo intonganya kubw'ibigeragezo Mana turagushimira kuri data wa twese wabitwemereye iby'igikundiro reka bize uyu munsi umuntu yarategereje igihe kirekire yakwizeye nk'ubwenge akagushira imbere nko kumenya no kujijuka ariko mwami by'igikundiro bikaba bitinze dufatanije hamwe dusenga mu izina rya Yesu kamurambure gukibiganza dusabira umugisha reka wuzuze ibigega byabo reka uzane iby'igikundiro reka uzane ibyiza turanduranye imizi ibitekerezo bibi biri mu mitima y'abantu barimo kutureba bavuga ngo biracitse sinzajyayo sinzabishobora mu izina rya Yesu dufashe mpira ikintu cyose gihagurukiye mu mitekerezo y'abantu kugira ngo babone ko utari ubwenge buzima erega Mana ubwenge buradusura abantu bakajya kwishakishiriza inzira reka utubere inzira abakeneye urubyaro urubahe nk'uko Nadine bivuga umwami kuko yabivuze ngo yarapfukamye arasenga umuha urubyaro Mana natwe twabonye udukuza twabonye uduha imirimo y'amaboko reka mwami Imana abamaze igihe badashigikirana mu bitekerezo ubahe gukora kugira ngo bashake urugo rwabo bwuzure iby'igikundiro ibyiza Mana kandi cyane cyane ubugingo Mana cyane cyane ubugingo byatumara iki kuzurana iby'ubugingo ibyo hano ku isi ariko udahari nka bwenge reka bwenge buzima twagize amaraso yawe turasinze mu kino kiganiro giherekezwe n'imbaraga zawe kigere ku mahanga kigere kuba bikeneye mwami nukuri ukeneye umuntu ntabwo ukeneye abantu ibyo kureba kuri YouTube ni byinshi ariko reka usanga uyu muntu wabanye natwe umwireke ubwenge mwami bwa bwenge buha guhishura umusore mwiza n'umukobwa mwiza bwa bwenge bukoriyanta bukava ku madiplome no kumenya ariko mwami Imana bushingiye kuri wewe ngo buzatuma bahumuka amaso bamenya uwo bagomba kubakana bamenya abo bagomba amaproje Mana y'amago aturuka kuri we mwami imigani twabwiwe ni myinshi ndasinze ngo ukomeze n'izindi ngo zirimo kunyeganyizwa kubw'imigani Mana uvane insecurity mu makouple uvane ubwoba no guhungabana n'izina ryawe Yesu erega ubaye ubwenge abantu ntibabyare nta kibazo bazajya mu ijuru erega ubaye ubwenge ukabura ufatiro abantu ntibabone ibyuzuye by'igikundiro bazajya mu ijuru turakwinginze rero ngo tubere ufatiro ubuzima ngaho rero Mana ujyane natwe umugisha badufashe mu mwuga bw'ibyuma ukomeze kubakoresha tuzongere guhura dushima izina ryawe urakoze kubana natwe izina ryawe byubahe iteka ryose bwenge buzima turagushima amen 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 Imana ibahe umugisha turabashimiye kubwo gukurikirana ibiganiro byacu nawe utaha amen